ntarahembwa, itariki yo guhembwa yageze, akambwira ati umva ubu ndumva nsazi ati ubu ndumva mbaye umusazi ahubwo mumfatire hafi kandi si n'amafaranga menshi arenze pe yabaga ahembwa, ariko yitagaho umusazi akumva yuko buri nimero yose afite y'umushiti we aramuhamagara ati ngwino ufate icyo ushaka. Mbese ubwo akaba umusazi ku buryo yagarukaga mu kazi nyuma y'icyumweru amafaranga ashize rero abantu bakoresha amafaranga yabo mu buryo butandukanye. Hari n'uyahembwa se n'urugero afite umushahara ahembwa akamenya ati amafaranga yarakora iki, mbese akamenya kubitwara ku murongo, akamenya yanayiki, yanayo kuzigama, yanayo kugura ibingibi byo kurya, yanayo gukora iki, yanayo gukora iki. Ubwo nabwo n'ubundi buryo umuntu akoresha amafaranga ye. Hari n'uva kuyahembwa rero, niba ari umugabo n'urugero agahita anyura mu kabari akagenda akagurira abashuti be akabagurira inzoga ku buryo ari bujye gutaha nta n'igiceri cy'icumi asigaranye. Hari n'undi rero uvuga ati ndahembwe aya mafaranga, niba ari umugabo wabagawe, niba ndi gutangaho urugero cyane kuko niba wakunze gukora ibintu nk'ibyo, akavuga ati mpembwa aya mafaranga kambanze nyajyanira umugore mu rugo abanze tubanze nyine dukora ibikenewe, ubundi niba ari ukujya gusangira n'inshuti se mbone ngende. Urumva rero abantu bakoresha amafaranga mu buryo butandukanye. Ushobora rero iki kintu kutazacyitaho ugasanga niba ari umugabo ugiye gushaka ni wa wundi uhembwa umushahara we agahita anyura ahantu mu kabara akishimisha ku buryo ari busohoke nta n'igiceri na gike asigaranye. Ushobora gusanga ari wa wundi uhembwa agahita aba umusazi akumva mbese isi yose yayigura. Ndabasubije cyane aho muherereye hose mu gihugu icyo ari cyo cyose uherereyemo, ndagusuhuje. Abatameze neza mbifurije kumererwa neza, Imana ibabe hafi mubashe kumererwa neza. Hano rero ni ku nama za Queen 31, ngewe dukunze kubana mu biganiro bigiye bitandukanye, ndi Queen. Mbahaye ikaze rero, niba warakoze subscribe Imana iguhe umugisha, niba nawe utarayikora nagusaba kuyikora aka kanya kugira ngo tujye dukomeza kubana mu biganiro bigiye bitandukanye, by'umwihariko ijambo ry'Imana, inama zubaka, ibyo byose binyura hano. Niyo mpamvu rero ngushishikariza gukora subscribe kugira ngo igihe nshyizeho video ijye ikugeraho utiriwe ushakisha, ikugereho byihuse. Uyu munsi rero ntabwo nje kuvuga ku banyarwanda bari Mozambique ariko mukunda ibiganiro ngo by'abanyarwanda bari Mozambique we kubera iki mubikunda cyane? Ikiganiro cy'abanyarwanda bari Mozambique murakireba pe, murabireba ibiganiro, sinzi impamvu mubikunda. Uyu munsi rero ntabwo ari byo nje kuvuga, mwebwe rero mufungura video kuko mwabonye ko ari ibiganiro bivuga ku banyarwanda batuye Mozambique, mbabwiye hakiri kare mube mwigendera mube mwigendera. Uyu munsi nje kuganira n'umuntu uteganya gushinga urugo cyangwa se ukiri umusore, kuko niba uri umusore cyangwa se uri inkumi, iherezo y'inzira ni mu nzu n'ubundi uzarushinga. Uyu munsi rero ngiye kukubwira ibintu wagenderaho uhitamo umuntu muzabana. Ntabwo ari ukureba ngo si umuntu ngo ateye neza ngo wumve ko ibyo ngibyo byonyine bihagije. Ntabwo ari ukureba ngo urebe se uyu musore se afite amatuza ngo wumve ko ibyo bihagije. Ntabwo ari ukureba ngo se uyu muntu afite amafaranga wumve ngo ibyo birahagije. Uyu munsi ngiye kukubwira ibintu wagenderaho ureba niba umuntu mugiye kubana byaba bifite, waba uri umusore cyangwa se waba uri umukobwa, ibi bintu birakureba. Niyo mpamvu rero mbasaba gutera agatebe kugira ngo tubane muri iyi video. Ejo mutazashaka bugacya mukicuza, ejo ukazagenda ukurikiye nk'umuntu ikintu runaka utabanje kureba niba ibintu ngiye kukubwira by'ingenzi abyujuje, ubundi ugasanga ugiye kujya urya inki za buri munsi, cyangwa se ugasanga ugiye kujya unigwa buri joro. Nagusaba rero kubana nanjye muri iyi
mubashe kwigira hamwe. Ikintu cya mbere wareba mbere yo gufata umwanzuro wo kurushinga, ikintu cya mbere wareba ku muntu, ugomba kureba niba ari umuntu usenga, umuntu uzi Imana. Ibyo ngibyo bizagufasha, bizakurinda ko umuntu yakugora kubana nawe, kuko umuntu uzi Imana hari amakosa menshi ashobora kwirinda. Icya kabiri, ugomba kubanza kureba imico y'uwo muntu mugiye kurushingana, ukareba imico ye niba ari imico uzabasha kwihanganira, niba uri umukobwa cyangwa se niba uri umusore. Iyi mico y'umuntu mugiye kurushingana ugomba kubanza ukayireba, ukareba niba ari imico uzashobora, kuko nujya kureba ngo uyu muntu afite amatuza, icyo ngicyo ukaba ari cyo urebaho gusa, ushobora kuzagenda wagera mu rugo ugasanga hari imico akora udashobora kwihanganira. Urugero se, ni umuntu usohoka mu rugo mu gitondo akagaruka ikindi gitondo, bishobora kuzakugora. Rero bitewe n'ibyo wowe ukunda cyangwa se ibyo wumva wowe wakwihanganira, ugomba kureba imico ye, ukareba iyo uzashobora kwihanganira. Wabona afite imico myinshi utazashobora kwihanganira, ugafata ikindi cyemezo. Ubwo rero icyo kiza ku mwanya wa kabiri w'ikintu ugomba kureba mbere yo gufata umwanzuro wo kurushinga. Icya gatatu, kumenya niba mwumvikana ku ntego z'ubuzima. Kumenya niba mwumvikana ku ntego z'ubuzima. Niba se ari umuntu ufite akazi, afite amafaranga, muri we yumva ayo mafaranga afite agomba kuyakoresha uwo munsi akarara ashize, ntakeneye kumenya ejo hazaza. Kandi wowe ukeneye no kuzigamira ejo hazaza, ukeneye kuzigama. Ubwo rero urumva niba uwo muntu we adashoboye kuzigama, ahubwo yumva intego ze ari iz'ako kanya gusa, bizakugora. Ubwo rero uzarebe niba mwahuza ku ntego z'ubuzima. Icya gatatu, ugomba kumenya niba ari umuntu uvugisha ukuri, uzi kuvugisha ukuri. Iki kintu gikunze gusenya ingo cyane, ugasanga umuntu utagira ukuri kabisa. Ibyo bintu biragora pe, umuntu utagira ukuri, buri kimwe cyose akubeshya. Urumva rero niba wowe ukunda ukuri ukaba ugiye kubana n'umuntu utagira ukuri, urwo rugo rwazagorana ko rukunda, byazagorana ko rukunda niba wowe ukunda ukuri cyangwa se ukugira, noneho wowe mugiye kubana nta kuri kumuranga. Urumva ibyo bintu bizakugora. Rero mu byo wareba niba umuntu mugiye kubana agira ukuri. Ugomba kumenya uburyo uwo muntu mugiye kubana abana muri sosiyete, uburyo afata sosiyete, uburyo abana. Ushobora kuba wowe uri umuntu ubana cyane, noneho uwo muntu mugiye kubana akaba ari umuntu wumva yaba wenyine se cyangwa yabana nawe gusa. Ibyo bintu rero niba mutabihuje bizajya bibateza ibibazo buri munsi, bizajya bituma havamo intonganya. Ubwo rero wareba niba uwo muntu mugiye kubana uburyo abana muri sosiyete, ukareba se niba ari ibikunyura cyangwa bitazagunyura, mukakiganiraho, byabasha kugihindura, mugakomeza urugendo. Umuntu mugiye kubana ugomba kumenya uburyo akemura ibibazo bye. Ugomba kumenya uburyo akemura ibibazo bye. Abantu bakemura ibibazo mu buryo butandukanye. Wowe rero ugomba kumenya, ese njyewe nkunde gukemura ibibazo gute? Muri ubwo buryo rero abantu bakemuramo ibibazo bitandukanye. Hari ubikemura niba umukoreye ikosa akagukubita, niba umukoreye ikosa akakwasa icyo afite, niba umukoreye ikosa akasohoka akigendera, akaza kugaruka umujinya urangiye. Mbese abantu bakemura ibibazo mu buryo butandukanye. Ubwo rero ugomba kumenya umuntu mugiye kubana uburyo akemura ibibazo bye, uburyo akemura ibibazo byanyu mbese mugiranye, ukamenya nimba ari uburyo bwiza bukemuramo cyangwa se ari umuntu uvubuka, ukamenya niba ubwo buryo mbese nawe bukunyuze. Umuntu mugiye kubana ugomba kumenya uburyo akoreshamo amafaranga. Niba uri umukobwa cyangwa se niba uri umusore, ugomba kumenya uburyo umuntu mugiye kubana akoreshamo amafaranga. Abantu bakoresha amafaranga yabo mu buryo butandukanye.
hari ubona amafaranga menshi akaba umusazi. hari umusore twageze twakoranaga, ubwo ngubwo yabaga yahembwa, itariki yo guhembwa yageze, akambwira ati umva ubu ndumva nsazi. ati ubu ndumva mbaye umusazi, ahubwo mumfatire hafi. kandi si n'amafaranga menshi arenze pe yabaga ahembwa, ariko yitagaho umusazi, akumva yuko buri nimero yose afite y'umushiti we aramuhamagara ati ngwino ufate icyo ushaka. mbese ubwo akaba umusazi ku buryo yagarukaga mu kazi nyuma y'icyumweru amafaranga ashize. rero abantu bakoresha amafaranga yabo mu buryo butandukanye. hari n'uyahembwa, se n'urugero afite umushahara ahembwa, akamenya ati aya mafaranga yarakora iki, mbese akamenya kubitwara ku murongo, akamenya aya n'ayiki, aya n'ayo kuzigama, aya n'ayo kugura ibingibi byo kurya, aya n'ayo gukora iki, aya n'ayo gukora iki. ubwo nabwo ni ubundi buryo umuntu akoresha amafaranga ye. hari n'uva kuyahembwa rero, niba ari umugabo n'urugero, agahita anyura mu kabari akagenda akagurira abashuti be akabagurira inzoga ku buryo ari bujye gutaha nta n'igiceri cy'icumi asigaranye. hari n'undi rero uvuga ati ndahembwe aya mafaranga, niba ari umugabo wabagawe, niba ndi gutangaho urugero cyane kuko niba wakunze gukora ibintu nk'ibyo, akavuga ati mpembwa aya mafaranga, kambanze nyajyanira umugore mu rugo, tubanze nyine dukora ibikenewe, ubundi niba ari ukujya gusangira n'inshuti se mbone ngende. urumva rero abantu bakoresha amafaranga mu buryo butandukanye. ushobora rero iki kintu kutazacyitaho, ugasanga niba ari umugabo ugiye gushaka, ni wa wundi uhembwa umushahara we agahita anyura ahantu mu kabari akishimisha ku buryo ari busohoke nta n'igiceri na gike asigaranye. ushobora gusanga ari wa wundi uhembwa agahita aba umusazi, akumva mbese isi yose yayigura. urumva rero biragoye. uzabanze rero umenye uburyo umuntu mugiye kubana akoresha amafaranga. ashobora kuba ari umugore, kandi abagore nabo mbatangeho urugero. ashobora kuba ari umugore, umushahara urinjiye, akumva yuko agomba kubanza kujya gushyira igisuko gihenze cy'ibihumbi 400, akumva ko agomba kujya gukora shop y'imyenda, akumva ko mbese buri wese yumva akoresha amafaranga mu buryo bwe. hari abayakoresha neza, hari n'abayakoresha rero mu buryo bishakiye, mu buryo bwe yumva. urumva rero we niba ukunda gukoresha amafaranga yawe neza, ukumva ko ugomba kuzigama, mukazigamira ejo hazaza, wowe ukaba ugiye gushakana n'uwo muntu wumva ko mu gihe ahembwe amafaranga yiwe agomba guhita yakoresha uwo munsi akarara arangiye. urumva ibyo bintu bizajya bibateranya buri munsi, bizabashwanisha, amafaranga azabashwanisha. ubwo rero uzabanze umenye uburyo umuntu mugiye kubana akoreshamo amafaranga. umuntu mugiye kubana cyangwa se muzabana, uzabanze urebe niba ari umuntu uzi gusaba imbabazi no kwemera amakosa. umuntu uzi gusaba imbabazi no kwemera ikosa. hari umuntu uba uri aho, ashobora kuba ari umukobwa se cyangwa ari umusore, ariko akaba atazi gusaba imbabazi, atazi no kwemera ikosa. igihe cyose niyo yaba akoze ikosa umureba, akaba atakwemerera ko yarikoze kandi arikoze umureba. urugero se niyo yabyemera, ugasanga gusaba imbabazi ni ibintu bigora. kandi burya gusaba imbabazi biri mu bintu bifasha mu rugo cyane. gusaba imbabazi, ukamenya niba ukoze ikosa ugasaba imbabazi, ibyo bintu birafasha. ariko umuntu ukora ikosa agakomeza akihagararaho ntasaba imbabazi, noneho nikosa ntaryemere, ibyo bintu biravunana pe, biravunana. bishobora kuba ku mukobwa cyangwa se ku musore cyangwa se ku mama cyangwa se ku mugabo. umuntu rero aba agomba gusaba imbabazi mu gihe akoze amakosa, ibyo birafasha mu rugo. uzabanze urebe rero niba umuntu mugiye kubana ari umuntu uzi gusaba imbabazi. amakosa yo ntazigera abura, abantu barakoserezanya, nagukosereza cyangwa se n'undi akankosereza. ariko ikintu cya mbere ni ukubanza kumenya gusaba imbabazi n'uburyo witwara mu makosa ukoze. uzabanze urebe rero niba umuntu ugiye kubana azi gusaba imbabazi. ikindi kintu uzitaho cyane, uzamenye niba umuntu mugiye kubana ari umuntu
agengwa n'inshuti kuruta uko agengwa n'umutima we, uko ayoborwa n'umutima we. Hari abantu baba bimereye gutyo, ugasanga mu myanzuro ye afata arayifata yigiriwe n'inshuti ze, ugasanga mu byo agiye gukora arabikora agiriwe inama n'inshuti ze. Uwo muntu rero nutabanza ngo witeho uburyo umuntu afata ibyemezo, mu gufata ibyemezo ugasanga ni inshuti cyangwa se ni muri famiye, ugasanga ni umugabo muri kamwe kose agiye gukora. Niba agiye kubaka inzu agiye kubanza kubwira famiye mbere y'uko abikubwira, cyangwa se akanabikubwira kugisha inama, akaza akakugisha inama ati none twubake inzu se cyangwa se tugure ikibanza, urabona bikwiye? Ugasanga wenda wowe uramubwira ati birakwiye, ariko we akumva ntibihagije, ahubwo akajya kubwira inshuti ye cyangwa se n'umuntu muri famiye. Ubwo rero urumva agaza kugera agafata icyemezo ahawe noneho na ya nshuti yiwe. Wowe muraganiriye, murabyemeranyije, mwemeranyije ikintu runaka, noneho we ahise agenda agiye kubwira n'inshuti yiwe. Inshuti ye iramubwira ati yewe ibi bireke rwose, kandi ubwo wowe nk'umudamu we cyangwa se nk'umugabo wawe mwamaze kubyemeranya, ariko akumva ntanyuzwe. Yabwira inshuti ye nayo ikamubwira ibye, noneho akaza kugendera ku byo ya nshuti yiwe yamubwiye. Uwo muntu aragoranye pe, kuko buri kamwe kose azajya afata umwanzuro abanje kubwirwa inshuti yiwe, ubwo agendere ku nshuti ye. Ibyo biba bisa nk'aho uwo muntu ataguha agaciro, kandi ubundi abantu bubakanye baba bagomba kugirana inama bo ubwabo hagati yabo. Hari n'undi muntu rero usanga yagiriwe n'inama n'inshuti ye, wowe ntacyo wamenya, ugasanga se ni ukugura imodoka buri iyi ngiyi, wowe ukajya kubona ukabonera hageze gusa, kandi wowe hari indi nawe wakundaga mwakabaye mwumvikanyeho, ariko we yagiriwe inama n'inshuti ye. Ubwo mbese njye mbifata nk'uko abaha agaciro inshuti ye kurenza agaciro wowe aguha. Nujya kurushinga rero uzabanze urebe umuntu ugiye kubana, niba ari umuntu uzi kwifatira icyemezo ubwe, cyangwa se niba ari umuntu ufata icyemezo mubanje kuganiraho. Niba ari umuntu utazi gufata icyemezo mwaganiriyeho, ibyo bizashobora gusenya urugo rwanyu. Niba umwe akora ibi undi agakora ibye, mbese mwese muhuriraho buri wese yakoze ibye, urwo rugo ntabwo ruzaramba. Niyo mpamvu rero mubwira ni uzabanze urebe uburyo uwo muntu afata ibyemezo. Ikindi uzareba mu gihe ugiye gufata icyemezo cyo kurushinga, uzamenye uburyo umuntu mugiye kurushingana yitwara mu bibazo, cyangwa se mu bikomeye, cyangwa se mu bihe bigoye. Igihe turi muri iyi si, nubwo aka kanya mwaba muri mu buzima bwiza, ariko turi mu isi, ejo mushobora kunyura mu buzima bubi. Ni umugore wawe se mwamaze kubana, utarabanje ngo urebe uburyo yitwara mu bibazo, mubanye mu bukire, mubanye mumeze neza, ariko nyuma ibintu birahindutse. Niba rero ari wa muntu utarabanje ngo umenye uburyo yitwara mu bibazo, azabigutamo. Niyo mpamvu rero ugomba kumenya uburyo umuntu yitwara mu bibazo. Ese azi kwihanganira ibibazo? Ese azi kubicamo kigabo ibintu bigoye? Atari wa muntu uzi ubuzima bwiza gusa, ibintu bigoye ntabyo azi. Uzabanze rero umenye uburyo uwo muntu mugiye kubana yitwara mu bibazo. Ni umugabo se, ubuzima burahindutse, ahise aguta, kuko ntabwo ashoboye gukomeza kubana nawe muri ibyo bibazo, muri ibyo ahise yigendera. Rero yari umuntu wabanje kwiga ukamenya uburyo yitwara mu bibazo, nimunabana muzamenya ko ari umuntu uvuga se uyu muntu yitwara mu bibazo ukuntu, abinyuramo kigabo. N'uyu muntu nitunabana beza tukagira ibigoye tuzacamo, tuzanabinyuranamo kigabo. Ni ingenzi rero kubanza ukareba umuntu mugiye kubana uburyo yitwara mu bihe bikomeye, mu bihe by'ingorane. Ugomba kumenya zimwe mu ndangagaciro mwemeranyaho. Ati indangagaciro nk'izihe? Niba ari umugabo akunda kwiyambarira imyenda runaka, ibyo bintu niba utabyitayeho, mwazagera mu rugo ugatangira ukamubwira ati jya wiyogoshesha gutya, jya wambara gutya, umwana amaze
kubana urumva bizagorana. Ugomba kubimenya mbere yuko mubana, ukamenya si umuntu indangagaciro ze. Ndi kubaha urugero rw'imyambarire. Indangagaciro z'ingenzi ugomba kuzimenya. Niba ari umugore akunda sibi, akunda ibi, hari abagabo akenshi na kenshi mujya kubana ugasanga mugiye kubana se wenda uri umukobwa wisukisha, cyangwa se wambaraga imyenda migufi, cyangwa se wambara miremire, ari kubibona mukiri muri fiyansaye, ariko mugeze mu rugo aratangira akubwira ati ibi simbishaka, ibi simbishaka, ibi simbishaka. Niba wambara imyenda miremire ati hoya sinyine ko wambara imyenda miremire, jya wambara imyenda migufi. Kandi mukiri muri fiyansaye nabwo warabibonaga ko iyo myenda ari yakunda, ariko mugeze mu rugo ugiye kuyimukuraho kandi mwana amaze kubana. Urumva ibyo bintu si byiza. Ugomba kubanza kubyitaho mbere yuko mubana. Niba se n'ibyo ubona we akunda ariko wowe utabikunda, ukabanza ukabimuganirizaho ukumva niba yabihindura. Yaba ari ibintu atahindura, erega abantu bagiye kubana burya umuntu mujya gusezerana, mugasezerana kuzabana kugeza mutandukanyijwe n'urupfu. Urumva ibyo bintu si ibintu biba byoroshye pe, ntabwo ari ibintu biba byoroshye. Niyo mpamvu uba ugomba kubanza ukareba, ese ibi nzabyihanganira, ese ibi birashoboka ko nzabyihanganira. Umuntu mugiye kubana ntabwo ari umuntu muhanye kontra y'icyumweru uvuga ati nyamara ibi bintu mu cyumweru nzabyihanganira da, cyumweru si kinini. Noneho jya utekereza umuntu mugiye kubana ubuzima bwawe bwose. Ntuzi niba uzamara imyaka 100 muri iyi si. Mugiye kubana ufite imyaka 25, ubwo urumva indi myaka yose isigaye ugomba kuba uri kumwe nawe. Ni ingenzi rero kubanza kwita kuri ibi bintu maze kukubwira. Utazajyana umugore wiyambarira si imyenda miremire, wagera mu rugo atugomba kuyigira migufi. Utazajyana umugore wisukisha se, wagera mu rugo atugomba kureka ibi bintu byo gusuka. Kandi nyamara mwakabaye mwarabiganiriyeho mbere yuko mubana. Yakwemera kubihindura nyine ubwo ngubwo bikabaho. Yabona nabwo atazabihindura ukareba ikindi cyemezo wafata kugira ngo bitazavaho kubangamirana mwaramaze kubana, cyangwa se bikazavamo gusenya mwaramaze kubana. Ati niba utashoboye kwambara imyenda miremire ntabwo twabana ngo bikunde. Niba ari umugabo wawe nawe ugatangira kumubwira ati aya mapantaro agufashe sinyashaka, ugomba kujya wambara amapantaro akurekuye. Ni urugero ndi kubaha. Nyamara warabibonaga akiri umusore mugifiyansanya, warabibonaga ariko utarabyitayeho. Tugomba rero kubyitaho kugira ngo bitazatuviramo gusenya urugo. Ntawakwifuza kubaka ngo asenye. Tugomba kubaka umuryango uzira gusenya. Iki kiganiro rero mugerageze ugisangize abasore ndetse n'inkumi babashe kumenya ibintu byo kwitaho by'ingenzi byazatuma babana karamata, bagatandukana n'urupfu nk'uko tugenda tukabisezerana. Imana ibahe umugisha rero. Ntiwibagirwe gukora subscribe hano ku Nama za Queen. Ukore like, ukandaho handitse like, ukandeho, ukore share. Imana ikomeze kubaha umugisha, Imana ikomeze kubahira mu byo muri gukora byose. Ndabakunda cyane.